yahamagaje inama y'abasirikare bakuru bayoboraga za bato zari mu birunga ababwira ko yifuza ko ingabo za RP inkotanyi zatera mu Ruhengeri hagafungurwa gereza ya Ruhengeri bakanavana imfungwa zari zifungiyemo. Iyi nama imaze kwemeza raporo y'ubutasi nibwo yatanga itegeko ryo kwitegura urugamba ku itariki 21 z'ukwezi kwa mbere muri uwo mwaka w'1991. Umugaba mukuru w'ingabo Major Paul Kagame yahuje ingabo zose aziha amabwiriza zagombaga kugenderaho muri iki gitero cyari gisobanuye byinshi. Ni nayo mpamvu cyategura mu bwitonzi n'ubushishozi bwinshi. Mu gutegura iki gitero hemejwe ko kizajyamo batayishishe tuzagombaga kuba zifite inshingano zihariye kuri buri batayo. Muri rusange umugaba mukuru w'ingabo RP Inkotanyi yashyize umugabo w'igitero ku mujyi wa Ruhengeri no gufungura gereza. Uwahawe izi nshingano yari komanda Twahirwa Dodo yari yungirijwe na komanda Kayitare Vidaste bakundaga kwita Intare Batinya. Izo bato zari bato ya gatatu yariyobowe na komanda John Gashugi ikaba yari ifite inshingano zo gufunga ndetse no kugenzura umuhanda wa Ruhengeri cyanika ndetse no guhangana n'ingabo za leta zari kuva muri ibyo bice. Iyindi yari bato ya kane yariyobowe na komanda Fred Bingira yari ifite inshingano zo kurasa igisirikare cy'ingabo za leta Fari cya Muhoza cyari mu nzira igana kuri gereza ya Ruhengeri. Indi yari bato ya 11 yariyobowe na komanda David Karangwa bakundaga kwita Kadogo yari ifite inshingano zo gufunga umuhanda wa Kigali Ruhengeri aho yagombaga gukumira ubufasha bw'ingabo za leta zari guturuka i Kigali. Indiri bato ya 15 yariwe na komanda Francis Kananura yari ifite inshingano zo kurasa ibyindiro by'ingabo za leta zari ku kirunga cya Gahinga washoboraga kurwanya ingabo zari zigiye gufungura gereza. Yari bato yagombaga kumurasa kugira ngo nubwo yari hejuru yabo ku musozi ntabashe kubona umwanya wo kurasa ku ngabo za RP Inkotanyi. Indiri bato ya 19 yariwe na komanda Kamili Ntambara yari ifite inshingano zo gufunga no kugenzura umuhanda Ruhengeri Gisenyi aho yagombaga guhashya ubufasha bw'ingabo za leta bwari guturuka ku Gisenyi. Indiri nayo ya nyuma yari bato ya 17 yariyobowe na komanda Marigenya Fredi yari ifite inshingano zo gufungura gereza ariko ikaba yaragombaga kubikora nyuma yo kurasa ikigo cy'abajandarume cya Ejena. Ibyo byose bimaze kurangira no gushyirwa mu buryo Major Paul Kagame yatanze itegeko ryo gutangiza igitero maze tariki 21 z'ukwezi kwa mbere mu mwaka w'1991 ingabo za RP Inkotanyi muri batayo nababwiza irahaguruka. Hatuwezi kurudi nyuma, RPF, ni lazima tusonge mbele, RPF. Nyuma y'ingabo za RP Inkotanyi zigaragaraje imbaraga mu minsi ya mbere y'urugamba zikagira insinzi nyinshi mu gihe gito ndetse zigatangaza benshi ariko zikaza gutakaza umugaba mukuru w'ingabo General Major Fred Gisarwa igihe yapfuye ku munsi wa kabiri w'urugamba ndetse gutakaza umuyobozi w'urugamba byatumye Inkotanyi ndetse zinatakaza ibice zari zarigaruye zisubira inyuma. Ariko icyo gihe nibwo zari zigiye kugaruka mu rugamba zigiye isomo ry'intambara ingabo za leta y'u Rwanda zafare mu minsi yari igiye gukurikiraho. Nta gushidikanya uri mu byatumye Inkotanyi zisiga ibigwi ntagira mu gitabo cy'amateka y'u Rwanda ndetse no mu yindi mitwe y'urwanya urugamba rusa n'urwa RP Inkotanyi zikaba zifite umwanya wihariye. Rero mu gice cya kabiri ku biganiro by'uruhererekane bigaruka ku mateka y'urugamba rwo kubohora igihugu ndetse n'amateka y'Inkotanyi muri rusange tugiye kugaruka ku buryo Major Paul Kagame wasimbuye General Major Fred Gisarwa Igima ku mwanya wo kuba umugaba mukuru w'ingabo wa RPA yahinduye imirwanire mu rugamba n'uburyo byatanze umusaruro ndetse turanagaruka ku gitero cyo gufungura gereza Ruhengeri cyashegeshe leta ya Habyarimana ikumirwa. Ariko sha uzaho uruvumbi ibiganiro byacu utavuga, reba nk'umwanya ubu maze muri telefone. Mwese muvuga mufite yahe makuru da? Reka mbabwire, ntimufite internet, nimusure Insinzi TV musobanukirwa amateka n'umuco w'igihugu cyacu mwungure ubumenyi. Ntimuhave kandi mudakoze subscribe kugira ngo makuru meza akomeza abagereho. Insinzi TV, isoko y'inkuru zicukumbuye zicimpuha. Ni imwe mu nkuru z'akataraboneka kandi zitangaje by'ubwanjye numvise ndetse nasomye. Iyi nkuru mbabwira ni urugendo rwa nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame wari umunyeshuri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ubwo yafataga umwanzuro wo kuva muri Kansas mu ishuri rya Fort Leavenworth akaza kuyobora urugamba rwo kubohora u Rwanda. Kuva muri iri shuri akagira ku mirongo y'urugamba n'ingingo yacu yihariye tuzagarukaho mu biganiro byacu bitaha. Ubushize twasoje tubabwira ko Major Paul Kagame wari umaze kugera ku rugamba ndetse agahita anafata inshingano zo kuyobora urugamba nk'umugaba mukuru w'ingabo. Yahaye inshingano batoye task force yariyowe na komanda Twahirwa Dodo ihita yigarurira umupaka wa Gatuna hari tariki 28 z'ukwezi kwa 10 mu mwaka w'1990. Ubwo urugamba hakwa ari ukwereka Habyarimana n'ingabo ze ko RP Inkotanyi hari ntaho irajya kandi ku rugamba rukomeye ndetse na nyuma yahanga biceye ku muvugizi wa RPF Inkotanyi Bwana Tito Rutaremara ari Buruseli mu Bubiligi noneho yemeje kumugaragara ko umugaba mukuru watangiye ayoboye urugamba General Fred Gisarwa Igima yari yamaze gupfa ariko anatangaza ko muri ako kanya umupaka wa Gatuna wari mu maboko y'ingabo za RP Inkotanyi.
Major Paul Kagame yahise ahindura uburyo bw'imirwanire kubera ko byagaragariraga buri wese ko hari hakenewe impinduka. Icyambere yakoze kwari kubaka sisiteme nshya y'ubuyobozi ku mirongo y'urugamba kubera ko uko ubuyobozi bwari bwubatse mbere bwari bumaze gusenyuka kubera ko abayobozi barwo bari bamaze gupfa. Nibwo yafashe umwanzuro wo kujyana igice kinini cy'ingabo ze mu Birunga akabavana mu gice cy'umutaraho bari batangirije urugamba kujya mu Birunga mu mayeri ya gisirikare byari bifite impamvu nyinshi. Iya mbere kwari kubona ahantu heza hafite umutekano ku buryo RP Inkotanyi yakwisuganya kubera ko mu rugano hari ahantu ingabo za Habyarimana zitari guhirahira zibasanga. Icya kabiri kwari gutesha umwanzu umutwe kuko nubwo hari igice cyari mu rugano hari n'izindi ngabo za RP Inkotanyi zasigaye mu gice cy'umutara, ubwo nyine kwari guhakaza ingabo za leta y'icyo gihe FAR. Mu makuru yatanzwe n'abatasi ba RP Inkotanyi icyo gihe bagaragaje ko mu rugano rwo mu misozi y'Ibirunga rwari ahantu hanyaho gukorera gahunda zabo. Icyo gihe mu rugendo runini Major Paul Kagame ari imbere y'imirongo miremire y'abasirikare be yarahagurutse arabayobora berekeza mu Birunga aho baciye mu nzira zo kuva mu Mutara kugera mu rugano baciye mu nzira iri mu duce dutandukanye twa Kiyombe zikomeza mu Vumba zimanuka zigana mu Birunga aho zakomereje ahitwa Cyumba zica kivuye zigera ahitwa Butaro zikomereza ahitwa Rwabutama aho zinjire mu ishyamba ry'urugano ruri hagati y'Ibirunga bya Muhabura na Gahinga. Iyi nzira ntiyagoranye kubera ko munabyibuka ko umupaka wa Gatuna wari mu maboko ya RP Inkotanyi. Kuva Major Paul Kagame yatangira kuyobora urugamba hisa hindura sitire y'imirwano aho intambara yavanga mu buryo bwa conventional war aho urwana n'umwanzi muhanganye ahubwo ishyirwa mu buryo bwa guerrilla war aho noneho urwana rwamije gutesha umwanzi umutwe ukamurwanya umugendesha utari ahantu hamwe n'umugabo w'ibitero shuma atamenya aho uturutse. Muri icyo gihe rero twarwanye urugamba nyakubahwa Perezida wa Repubulika araza mu by'ukuri adushyiriraho uburyo budasanzwe bwo kureba uburyo dushobora kuba twarwana intambara atubuza kugira ngo turwane bya bindi abadutambagizaga bahoze batubwira bwa buryo yatubwiraga ngo buri conventional cyangwa bwo guhangana n'umwanzi kandi udafite ibikoresho bingana nawe aduhindurira uburyo bw'intambara atwinjiriza mu ntambara y'inyeshyamba tukajya turasa bijyanye ahantu position y'umwanzi bijyanye n'imbaraga dufite. Iyi mirwanire yagerera aho yidutera ushuma yafashije RP Inkotanyi kubera ko mu ntangiriro z'urugamba leta Habyarimana yari ifite ibikoresho n'imbaraga kurusha RP Inkotanyi ariko igerera aho yafashije RP Inkotanyi gukomeza intambara nubwo yari ifite imbaraga nke haba mu bushobozi bw'urugamba ku mubare muto w'abasirikare ndetse n'ibikoresho. Rero ahangaha mu rugano niho hashyirwa ibirindiro bikuru by'umugaba mukuru w'ingabo wa RP Inkotanyi nabo abasirikare b'amabwiriza ndetse natangira n'umushinga mushya wo kongera kwisuganya ari kumwe n'abasirikare be no kongera kubongerera morale y'urugamba kuko rwose yari yasubiye hasi. Aha mu rugano bahabaye igihe kirekire ingabo za RP Inkotanyi zari zasigaye mu gice cy'umutara ndetse no mu Kagira zakomeje kugaba ibitero shuma ku ngabo za leta FAR nk'ibitero byiswe ibya Rwempasha byo mu kwezi kwa 12 mu mwaka w'1990 aho mu buryo bushya bw'imirwanire bwa guerrilla war bato ya 11 yarashe ku birindiro bya Rwempasha ndetse n'abyigarurira ndetse ingabo za RP Inkotanyi zanarashe mu duce twa Kaniga, Karama, Muhambo na Cyondo. Ariko kubera ko muri iyi ntambara y'ibitero shuma cyari kigamijwe kwari gutesha umwanzi umutwe nta kwigarura ubutaka byari birimo icyo gihe ingabo za RP Inkotanyi zarasaga kuri FAR zikongera zigasubira mu birindiro byazo. Ibyo byari inshuro ya mbere mu bitero byiswe intambara ya Rwempasha ya mbere. Nanone ingabo za FAR zaje kugaruka mu birindiro byazo muri Rwempasha ariko nanone ku nshuro ya kabiri mu bitero byiswe intambara ya kabiri ya Rwempasha Inkotanyi zongeye kugaba ibitero ku ngabo za leta FAR noneho kuri inshuro zari bataye eshatu harimo bato ya 17 yari yobowe na komanda Marigenya Fred yari ifite inshingano zo kurasa ingabo za leta zari kuza gutabara bari Rwempasha baturutse Nyagatare none izindi batabyira arizo bato ya kane yari yobowe na komanda Mugabo bakundaga kwita Sinia ndetse na bato ya cyenda yari yobowe na Karangwa Edouard. Izi ngizi zazengurutse ibirindiro bya FAR byari Rwempasha barabarasa bagira aho bati ibirindiro bariruka. Abavuye Nyagatare baje gutabara baguye muri ambushi ya bato ya 17 nayo yari yabiteguye neza. Ibi bitero byombi byongeye gukanga Habyarimana n'ingabo ze ndetse ku ruhande rwa RP Inkotanyi morale yariyongereye no hakwiyongeraho igitero cyari cyarigaruriye umupaka wa Gatuna byatumye uri wese abona ko sitire ya guerrilla war yagiye guha umusaruro RP Inkotanyi kuko FAR byari byatangiye kwicanga ku rugamba nubwo yari ifite byose birimo intwaro zikomeye. Umubare w'abasirikare bafite imyitozo y'akataraboneka ndetse banafite n'ubufasha bw'ingabo z'abafaransa muri Operation Norwa ariko kuri taktike z'intambara RP Inkotanyi yari hejuru ndetse mu minsi yari igiye gukurikiraho FAR yagiye kubibona biyibaho. Mu by'ukuri ntago ari ibintu byatugoye kuko ndibuka afandi bingira niwe wari uri imbere na force yari iri imbere habaye akanya gato gusa abo twarwanaga nabo babarirutse tuza tubakurikiye duca hariya hari umurenge turakomeza tuza kuri uyu musozi hejuru. Mu by'ukuri
abayobozi bacu wendo wari utuyoboye dodo icyo gihe nabafandi bingira sinzi niba bari bazi gatuna kuko tugeze hariya twese twaravuga ngo se gatuna ni hariya gatunani ariko nyuma tuza kubona abaturage hariya hafi n'umurenge nibo baje kuza kutwereka gatuna hwiri duhita tumanuka turagenda tujya gatuna turwana urwo rugamba ni nabwo twatangije urwo rugamba rwahangaha amaradi yarabivuga iki dukomezaho tugaruka mu mpande zo hirya dukora operation zacu zari zisanzwe ndetse muri izi ntambara za Rwempasha ingabo za RP inkotanyi zahakwa intwaro nyinshi n'ibindi bikoresho byo mu bwoko butandukanye byari bikenewe ku rugamba mu birunga mu mbeho nyinshi mu ishyamba ryo mu rugano ingabo za RP inkotanyi zemeye kuhaba iki ni bimwe mu biciro byishyuwe na RP inkotanyi kugira ngo ibashe kubohora u Rwanda aha mu birunga usibye imbehe inzara ntiyari iboroheye arera abanyamuryango ba RPF inkotanyi bakoze ibishoboka byose bashyira ibyo kurya abasirikare ndetse babashakira n'ibyo kwifubika ubuzima bwo mu rugano hari byakugora kubusobanura utarabubayemo gusaba ubayemo iyo babukubwira umva ko butari bworoshye ariko nubwo bari bameze batyo bakomeje ibishoboka byose bakomeza imyitozo ndetse no kuguma mu mwuka w'urugamba maze umugaba mukuru w'ingabo amaze gushyira ku murongo ubuyobozi bw'ingabo ndetse na chain of command n'ibindi byose bisabwa kugira ngo urugamba rurwanwe mu buryo bwa nyabwo noneho yahise ahugira ku gitero cyari kigiye kwereka isi yose ko RP inkotanyi taragafuka imvugo rimwe kuko icyo gihe perezida Habyarimana nubwo yarahanganye na RP inkotanyi ntiyemereraga isi ko hari ikibazo afite ndetse yagaragazaga ko RP inkotanyi ntambaraga ifite ari abarwanyi baraho badafite gahunda ariko kuri inshuro bari bagiye gufungura gereza ye y'umwihariko yafungirwamo abo yabagashaka kumvisha yitwaga gereza special ya Ruhengeri nkuko byari mu miyoborere y'urugamba ya Major Paul Kagame byose bikoraga banje kumenya makuru yawe bagashaka kohereza ingaboze ku rugamba iki cyari ikintu cyangombwa kuri we ubwo nibwo rero yatekeje kugaba igitero ku mugi wa Ruhengeri aho yanashakaga kugereza Ruhengeri ifungurwa mu gitabo A Thousand Hills Rwanda's Rebirth and the Man Who Dreamed It cyanditswe n'umwe mu banditsi b'ibirangirire Stephen Kayinza cyagarutse ku mateka y'ubuzima n'amateka by'iherebya nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame ni igitabo cyagiye hanze mu mwaka 2008 niho Perezida Kagame yagarutse ku by'iki gitero ahebwe Stephen Kenza kuretse gufungura gereza Ruhengeri ariko cyari kinagamije guha ubutumwa bukomeye kandi buremereye leta Habyarimana kubera ko icyo gihe prefegitura Ruhengeri ari muzihariye kandi zikomeye ku butegetsi bwa Habyarimana uretse guha ubutumwa leta n'isi ko RP inkotanyi hari kandi ishobora kurwana urugamba Perezida Kagame navuze ko iki gitero cyari kinagamije gushaka intwaro ukajya ku rugamba ufite amasasi 10 mu mbunda ibintu bibiri kuvuga ngo ayo masasi 10 ufite urwana nawe wenda wafite nija ariko bya bintu navuga kugusha uwo mu rwana ntabwo bikwiye kuba bitwara amasasu ijana ubwo bitwara 10 kuko ifite 10 gusa bigatwara 10 ubwo usigaye ni wowe ubwo worohereje ufita menshi ni wari bu sibyo twara yakoreshaga kugira ngo tubona ndi ntari ndi duka twaye dufite twavanaga amasasu murabizi ubusanzwe perefegitura ya Ruhengeri niyo yavukaga mu mugore wa perezida Habyarimana madamu Agata Kanzwa Habyarimana ndetse n'abasaza be zigira nyirazo prote bakundaga kwita Mensizedi utibagiye koloneli Elisa Gatwa ari umujyanama wihariye wa perezida Habyarimana ndetse n'undi musaza wo bitaga rwa Bukumba Selafi bakundaga kwita La Centrale cyangwa se Le Prince du Nord ubwo mu kinyarwanda ari igikomangoma cyo mu majyaruguru rero kuri RP inkotanyi byari ubutumwa bukomeye kugaba igitero muri gereza ya Ruhengeri ahari za business nyinshi z'akazu kuko na benshi mu bari bakagize bavukaga mu Ruhengeri hamwe n'umugore wa perezida Habyarimana umugaba mukuru w'ingabo RP inkotanyi rero amaze kwakira raporo y'ishami ry'ubutasi yagaragazaga ko umujyi wa Ruhengeri umeze ku itariki 20 z'ukwezi kwa mbere mu mwaka w'1991 yahamagaje inama y'abasirikare bakuru bayoboraga za bato zari mu birunga ababwira ko yifuza ko ingabo za RP inkotanyi zatera mu Ruhengeri hagafungurwa gereza ya Ruhengeri bakanavana imfungwa zari zifungiyemo iyi nama imaze kwemeza raporo y'ubutasi nibwo se atanga itegeko ryo kwitegura urugamba ku itariki 21 z'ukwezi kwa mbere muri uwo mwaka w'1991 umugaba mukuru w'ingabo Major Paul Kagame yahuje ingabo zose azihamabwiriza zagombaga kugenderaho muri iki gitero cyari gisobanuye byinshi ni nayo mpamvu cyateguranye ubwitonzi n'ubushishozi bwinshi
mu gutegura icyo gitero hemejwe kukizajyamo batayishishitu zagombaga kuba zifite inshingano zihariye kuri buri batayo. Muri rusange umugaba mukuru w'ingabo RP Inkotanyi yashyize umugaba w'igitero ku mujyi wa Ruhengeri no gufungura gereza uwahawe izi nshingano yari komanda Twahirwa Dodo. Yari yungirijwe na komanda Kayitare Vidaste bakundaga kwita Intare Batinya. Izo batoza ari bato ya gatatu yari yobowe na komanda John Gashugi, ikaba yari ifite inshingano zo gufunga ndetse no kugenzura umuhanda wa Ruhengeri Cyanika ndetse no guhangana n'ingabo za leta zari kuva muri ibyo bice. Iyindi yari bato ya kane yari yobowe na komanda Fred Bingira, yari ifite inshingano zo kurasa igisirikare cy'ingabo za leta FARC cya Muhoza cyari mu nzira igana kuri gereza ya Ruhengeri. Indi yari bato ya cumi na rimwe yari yobowe na komanda David Karangwa bakundaga kwita Kadogo, yari ifite inshingano zo gufunga umuhanda wa Kigali Ruhengeri aho yagombaga gukumira ubufasha bw'ingabo za leta zari guturuka i Kigali. Indi yari bato ya 15 yari yobowe na komanda Francis Kananura, yari ifite inshingano zo kurasa ibirindiro by'ingabo za leta zari ku kirunga cya Gahinga washoboraga kurwanya ingabo zari zigiye gufungura gereza. Rero iyi bato yagombaga kumurasa kugira ngo nubwo yari hejuru yabo ku musozi ntabashe kubona umwanya wo kurasa ku ngabo za RP Inkotanyi. Indi yari bato ya 19 yari yobowe na komanda Kamili Ntambara, yari ifite inshingano zo gufunga no kugenzura umuhanda wa Ruhengeri Gisenyi aho yagombaga guhashya ubufasha bw'ingabo za leta bwari guturuka ku Gisenyi. Indi ari nayo ya nyuma yari bato ya 17 yari yobowe na komanda Marigenya Fredi, yari ifite inshingano zo gufungura gereza ariko ikaba yaragombaga kubikora nyuma yo kurasa ikigo cy'abajandarume cya Ejena. Ibyo byose bimaze kurangira no gushyirwa mu buryo, Majoro Paul Kagame yatanze itegeko ryo gutangiza igitero, maze tariki 21 z'ukwezi kwa mbere mu mwaka w'1991 ingabo za RP Inkotanyi muri batayo nababwiye zirahaguruka. Bataye enye arizo batayo ya kane, batayo ya 11, batayo ya 17 na batayo ya 19 nizo zahagurutse zerekeza mu Ruhengeri. Batayo ya 15 yasiganywe kuko yagombaga kurira ku kirunga cya Gahinga ikajya kurasa ibirindiro by'ingabo za leta byari bihari, ndetse na batayo ya 3 yaciye ukwe kuko yagombaga gufunga umuhanda wa Ruhengeri Cyanika. Mu ijoro ryo ku itariki 21 ingabo zimanuka ziva kuri Gahinga zigana ku kirunga cya Sabyinyo aho zashakaga kumanukira zigana mu Ruhengeri. Ariko muri iri joro inzira y'inzitane y'ishyamba ry'urugano yababereye ibamba kubera ko kugenzura ingabo byari bigoye kubera umwijima w'icuraburindi kandi ahantu hari inzitane. Nibwo umugaba mukuru yabaguye ko gutera Ruhengeri mu ijoro rya tariki 22 z'ukwezi kwa mbere muri uwo mwaka w'1991 bitakunda. Ubwo nibwo izi batanye zahise zikambika ku kirunga cya Sabyinyo zirindira igihe cya nyacyo cyo gutera Ruhengeri. Umunsi wose wa tariki 22 z'ukwezi kwa mbere ingabo zawumaze kuri Sabyinyo, maze ijoro rimaze kwira mu masaha ya 6 z'ijoro ingabo zifata inzira zerekeza Ruhengeri. Ku rundi ruhande batozi zitari zahuye zari zakoze akazi kazo kuko ubwo batayo ya 15 yari yarashe ibirindiro by'ingabo za leta byari kuri Gahinga, ndetse kandi icyo gihe batayo ya 3 yari yamaze kwigarurira umuhanda wa Cyanika Ruhengeri wanafunzwe. Ubwo niko za batanye zarimo zerekeza muri Ruhengeri byageze ku itariki 26 z'ukwezi kwa mbere muri uwo mwaka w'1991 zihagira mu masaha ya 10 za mu gitondo bwenda gucya. Ingabo zimaze gusohoka mu rugano zitangiye kugana mu Ruhengeri, ndetse na buri batayo igomba kujya mu mwanya wo gukora inshingano yari yahawe. Nyakwigendera Retired Captain Ndahiro Rugani yabigarutseho mu gitabo cye. Ni igitabo yisinzira y'inzitane yo kwibohora kw'Abanyarwanda. Uburyo izi ngabo zamanukiye muri komine Kinigi zagiye zitukwa ndetse zinakomerwa n'abaturage bari bahatuye. Muri ako kanya ingabo za RP Inkotanyi zikigera mu mujyi wa Ruhengeri ziri kwegera ikigo cya gisirikare cya Muhoza zahubiranye n'imodoka ya gisirikare ziba zirayirashe. Ubwo rugamba rutangira ubwo. Mu gihe gito cyane bato ya 11 hese ifunga umuhanda Kigali Ruhengeri, ndetse na bato ya 19 hita ifunga umuhanda Ruhengeri Gisenyi. Ubwo kandi nako bato ya 3 yari yafunze umuhanda Ruhengeri Cyanika, ubwo noneho Ruhengeri risigayemo hagati itabasha gutabarwa. Ako kanya imodoka ikimara kuraswa, bato ya 4 hese ikora akazi kayirasa ku kigo cya gisirikare cya Muhoza. Ibi byahise bihinzira bato ya 17 guhita yerekeza kuri gereza. Mu nzira iyi bato yabanje kurasa ku kigo cy'abajandarume cya Ejena ntibyanabatinza bahita berekeza kuri gereza special ya Ruhengeri. Abagombaga kuba barenze gereza bacyumva ko Inkotanyi za RPF zarimo zibasatira bahise bihungira. Ibi byatumye bato ya 19 igera kuri gereza nta muntu hari wo kubabangamira. Aha muri gereza special ya Ruhengeri harimo ibice bibiri, hari ahafungirwaga abagore hari n'ahafungirwaga abagabo. Aha ngaho Inkotanyi za RPF zikihagera zasanze kubafungura ari ingorabahizi, ariko mu mwanya muto ubwo ni nako zahise zitangira guhangana n'ingabo za FARC zari ku musozi wa Nyamagumba wari hejuru yabo wari hafi ya gereza. Ariko mu kanya gato Inkotanyi zahise zizitsinda. Ibindi birindiro by'abasirikare ba leta byari ku musozi wa Mabona nabyo byahangamuwe na bato ya 11 rifite inshingano zo gufunga umuhanda wa Kigali Ruhengeri. Mu mwanya muto Inkotanyi zari zimaze gufungura gereza. Muri ako kanya gereza iri gufungurwa imfungwa zose zarwaniye gusohoka mu nduru n'ibyishimo ntagereranywa ku buryo kuri buryo ari nk'ibonekerwa bari barimo. Imfungwa zigera ku 1600 zari zifungiye muri gereza zahise zifungurwa kugeza ku mfungwa z'umwihariko zari zifungiye mu twumba duto cyane twa za kasho. Izi zari ziganjemo imfungwa za politiki zarimo Colonel Theoneste Lizinde n'abandi barimo Biseruka, Rudakubana,
muvuna nyambo n'abandi batandukanye. Imfungwa zimaze kuvanwa muri gereza buri wese ahisemo gukora icyo ashaka. Harimo abahisemo kugenda n'ingabo za RPF inkotanyi barimo Rizinde, abandi batema kujya mu nzira zitandukanye. Umwe mu baganga bari bashinzwe kuvura inkomere ku rugamba yakiriye inkomere 62 zarimo n'abapfuye barimo wari umuyobozi wa bato ya 17 yarefunguye gereza ni komanda Marigenya Fred. Ariko nubwo yabuze ubuzima yagiye gitwari kuko bato yarayoboye yari maze kugeza umutwe wa RPF inkotanyi ndetse n'umuryango wa RPF inkotanyi muri rusange ku nsinzi y'agatangaza kandi yagarutsweho kenshi nka kimwe mu bitero byashegeshe FARC. Kandi si ibyo gusa kuko nubwo gereza Ruhengeri yigaruriwe ariko no mu gihe Ruhengeri ari mu maboko y'ingabo za RPF inkotanyi nizo wagenzuraga mu gihe cy'umunsi wose mbere y'uko zisubira mu birunga. Twiko za Ruhengeri tubohora baboshye abenshi bo muri bo bataha mu nkotanyi na majoro Rizinde komanda biseruka muvuna nyambo n'abandi oye nkotanyi kagitumba. Ku rundi ruhande abaturage bo mu Ruhengeri babashije kwibonera inkotanyi ko bari abantu bazima batari bafite imirizo ndetse n'amatwi atendera. Mu yandi magambo iki gitero cyabaye n'umwanya mwiza wo kwerekana ko bagize inkotanyi atari ibisimba ahubwo ari abanyarwanda kimwe n'abandi, ahubwo barimo baharanira ku Rwanda rw'igihugu kimwe kuri buri munyarwanda mu burenganzira bumwe. Igikuba cyese gicika mu butegetsi bwa Perezida Habyarimana Juvenal kubera ko Perefegitura ya Ruhengeri risobanuye byinshi ku butegetsi bwe mu gihe inkotanyi zarimo zisatira gereza ya Ruhengeri. Wari umunyamabanga wihariye wa Perezida Habyarimana Koloneli Elisa Gatwa yahaye amabwiriza leta na Koloneli Charles Wihoreye uyiyoboraga ikigo cya Ejena mu Ruhengeri ngo yice imfungwa zose zari muri gereza speciale ya Ruhengeri. Ariko undi yaramwangiye amubwira ko ibyo byaba ari ibyaha byibasira inyoko muntu. Iki cyemezo leta na Koloneli Wihoreye yaje kukizira kuko nyuma y'iki gitero yafunzwe ashinjwa kuba atarashoboye kurinda umujyi wa Ruhengeri. Nyamara yaziraga kubera asuzuguye itegeko rya Sagatwa ryo kwica imfungwa. Ntibyatinze kuri uwo munsi w'igitero wa tariki 26 z'ukwezi kwa mbere mu mwaka w'1993 nibwo yafashwe ajyanwa muri gereza ya Kigali bari hafungirwa. Aza gufungurwa tariki ya 3 z'ukwezi kwa kabiri atanaburanishijwe. Icyo yazize nuko nyina atumviye shebuje Sagatwa ngo yice imfungwa zose ndetse uyu Wihoreye yabigarutseho kenshi mu buhamya bwe, cyane ko n'abanditsi benshi n'abashakashatsi benshi babigarutseho cyane. Gusa n'ubundi leta ya Habyarimana nyuma yaje gufata bamwe mu bari bafunguwe muri gereza ya Ruhengeri banza kugena n'ingabo za RPF inkotanyi cyangwa se batarahise bahunga n'ubundi rero bafashwe bose barishwe. Ibi byagarutswe n'umwanditsi Andrew Wallace mu gitabo cye Stepped in Blood. Ndetse nanone muri iki gitabo Andrew Wallace yagaragaje ko mu gihe Ruhengeri yarimo yigarurirwa abategetsi bakuru muri leta bahaye amategeko abasirikare yo kurinda imitungo y'akazu bakabikora mbere y'inyungu rusange z'abaturage. Kuri benshi batabategetsi bo muri leta ya Habyarimana bari nk'abakomisiyoneri mu gihugu cyabo bati ni gute utegeka abasirikare kurinda imitungo bwite yawe nk'aho wakarenze igihugu cyawe. Ingabo za RPF zasohotse mu mujyi wa Ruhengeri nyuma ya saa sita zisubira mu birunga zifite byinshi zari zivanye muri uyu mujyi harimo intwaro n'ibindi bitandukanye byari ibyangombwa kandi by'ingenzi ku rugamba. Iki gitero mu Rwanda cyatumye mu baturage imbere mu gihugu abantu bongera kumenya ko umutwe wa RPF inkotanyi ntaho urageka ahubwo urugamba rukomeje. Kuri iyi nshuro Perezida Habyarimana Juvenal amagambo yashize ivuga bimwe byo kuvuga ngo inkotanyi n'abajura n'abambuzi bitwaje intwaro bakora ibikorwa by'ubugizi bwa nabi kuko kuri inshuro RPF inkotanyi irerekanye ko ari igisirikare gifite impamvu ya nyayo yo kurwanira. Ibi byahise bituma na leta zimwe na zimwe zo mu isi ndetse n'imiryango mpuzamahanga batangira gutekereza kwitega amatwi bakumva ibyo RPF inkotanyi isaba. Ku rundi ruhande iki gitero cyongeye kwerekana ubushobozi ntagereranywa kandi bw'akataraboneka by'umugaba mukuru w'ingabo ni Majoro Paul Kagame wari umaze gusimbura General Fred Gisa Rwigema. Kuva mu gitero cyo mu kwezi kwa cumi mu mwaka w'1990 kugeza muri iki gihe cy'igitero cyo mu Ruhengeri abantu bari batarasobanukirwa neza umuyobozi w'urugamba w'agatangaza wari umaze gusimbura Fred Rwigema. Ariko ahangaha igitero cyerekanye ko RPF inkotanyi ifite umuyobozi wa nyawe ku rugamba kandi iki kikaba ari ikintu cyangombwa ku mutwe wa gisirikare uri kurwana intambara za kinyeshyamba. Nyuma y'iki gitero urugamba rwa RPF inkotanyi rwatumye igisebo cyo gutsindwa kw'ingabo za leta y'u Rwanda FARC kiba cyinshi icyo gihe maze nkaho zahanganye n'abazitsinze zahise zihugira ku kwica abaturage b'ubwoko bw'abatutsi b'abagogwe muri perefegitura za Gisenyi na Ruhengeri mu gisa no kwihorera. Ikintu cyo cyabaye ikimenyetso cy'ingengabitekerezo ya jenoside rimaze kwimakazwa na leta y'u Rwanda yo kwibasira abatutsi mu mugambi karondora wo kubatsimba bitwaje urugamba rwo kubohora igihugu rwa RP inkotanyi. Gusa ibyabaye byose iki gitero cyaramenyekanye kandi kigira uruhare rukomeye mu migendekere y'urugamba rwo kubohora u Rwanda. Muri uko kugarwana urugamba rwo kubohoza igihugu hari ibintu byagiye bigaragara buri gihe byaduteraga imbaraga byatwibutsaga ko tugomba kugira ikintu cyitwa urukundo, gukundana no gukunda igihugu. Twagiraga ikintu cyo gukunda igihugu, wageraga ku gasozi mwaharwaniye watekereza mugenzi wawe wakomeretse cyangwa wagize ariko ukavuga uti nibura aha naho turahageze ubu nabwo ni ubutaka bw'u Rwanda. Icya kabiri ukishimira kubona abanyarwanda
ubuhuje bagarutse mu ruhande rwawe ibyo bintu byaradushimishaga cyane hanyuma nanone tukongera tukagira mu byo twakoraga abantu hangaha iyo turahangaha tugira imyemerere itandukanye mu buryo bw'amadini ariko muri RPA imyemerere yacu aho twaguraga impanuro hari kuri 8 point program za RPF hari harimo ikintu gikomeye cyane ubumwe bw'abanyarwanda Igice cya kabiri ku biganiro by'uruhererekane byihariye bigaruka ku mateka y'urugamba rwo kubohora igihugu ngisoreje ahangaha. Byinshi twagarutseho muri iki kiganiro bijyanye n'urugamba rwo kubohora igihugu byavanywe mu gitabo cya Nyakwigendera Retired Captain Ndahiro Rugani. Ni igitabo cy'inzira y'inzitane yo kwibohora kw'Abanyarwanda ndetse n'andi makuru yavanywe ku ngoro ndangamateka y'urugamba rwo guhagarika jenoside iherereye ku nteko ishinga amategeko y'u Rwanda iri ku Kimihurura. Rero ndashimira mwese twabanye muri iki kiganiro naho ubutaha mu bindi biganiro. Iki kiganiro mwakurikiye mwe giteguriwe na Bizimana Christian. Naho ngiye wagitunganyije majwi nka kibagezaho nitwa Rick Safari. Mwakoze cyane Imana ibarinde. Ariko sha uzahora uvumba ibiganiro byacu utavuga. Reba nk'umwanya ubumaze muri telefone. Mwese muvuga mufite yahe makuru da? Reka mbabwire, ntimufite internet, nimusure Insinzi TV, musobanukirwa amateka n'umuco w'igihugu cyacu, mwungure ubumenyi, nimuhave kandi mudakoze subscribe kugira ngo makuru meza akomeza abagereho. Insinzi TV, isoko y'inkuru zicukumbuye zicimpuha.